Ikipe ya Rayon Sports yakomeje gushaka aho yamenera ishaka ubushobozi mu buryo bw'amafaranga mu rwego rwo kugira ngo ibone nyine ubushobozi bwo kuba bwayifasha kujya ku isoko ryigura n'igurisha ry'abakinnyi reka mbifate nk'utyo cyangwa se gushaka abakinnyi babereye iyi ekipe bagomba kuyifasha kuba yahangana ku ruhando rw'amakipe akomeye kandi aharanira ibikombe hano mu gihugu cy'u Rwanda bakunze be ekipe ya Rayon Sports ni kenshi cyane bakomeje kugaragaza kwinubira gukomeye kukumara igihe kinini badatwara igikombe cya shampiyona babikuye kuri mukeba wayo ugiye kumara imyaka itanu yikurikiranya atwara igikombe cya shampiyona nibyo koko birumvikana ntabwo ari inkuru nziza ku bakunzi ba Rayon kubaganiza ibya APR babwira ko APR imaze imyaka itanu gusa twese ibyo tugiye kurebaho ahuko tugiye kurebera hamwe amagambo ya Uwayezu Jean Fidèle yatangaje akomeye cyane ndetse ashimangira ko hari abakinnyi batatu bagiye gukura muri Rayon Sports y'abato ndetse n'ibindi byinshi yakomeje kugenda atangaza tugiye kugenda tubigarukaho gatanu kuri gatanu tukubwira ngo bimeze bite aba bakinnyi nabahe ni abakinnyi baraza kuva muri abo muriho murabona kuri za screen zanyu iyo ni ifoto rwose ya Rayon Sports y'abatoya ingimbi za Rayon Sports hari ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatatu nibwo habaye umwiherero ukomeye cyane wahuje Rayon Sports ndetse n'uruganda rwa Skol hanzuremo byinshi bigiye bitandukanye harimo nuko uruganda rwa Skol rwafashe Rayon Sports ruyemera kwigurira abakinnyi bakomeye cyane ba miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda ndetse ngo bakiyemeza no kubahemba twababwiye ko ingingo zaganiwe harimo no kwipevera payroll yose ya Rayon Sports uruganda rwa Skol rukazajya ruyihemba nk'uko byamazwe kugenda bitangazwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ni ingingo zikomeye cyane tujye kugarukaho amagambo ya Uwayezu Jean Fidèle ariko none muri amakuru yacu y'imikino turaza kubitira muri Rayon Sports Women Football Club yabari n'abategarugori ega nayo ni Rayon Sports tugomba kuyigarukaho tukabahereza ubwino amakuru ahari bigiye kuba nk'umuco ko hano kuri Verite TV ni tujya tuvuga Rayon Sports y'abagabo turajya tuvuga na Rayon Sports Women Football Club kuko byose ni bimwe niyo mpamvu tugomba kuzajya tubana neza cyane kanda subscribe nimba rwambere dukurikiye kina none nimba wakunze inkuru yacu ukande like ushaka kujya muri group ya Verite TV ndetse na Rayon Sports twarira kuri numero yacu ya WhatsApp 0929 27 78 88 muri ekipe Rayon Sports havuzwemo abakinnyi benshi bagiye batandukanye ariko mbere yuko tuza mu buryo burambuye reka mbanze nkubwire kuri Rayon Sports y'abagore irakoze imitwe intoki ku gikombe cya shampiyona aho niramuka itsinze umukino ifitanye na Muhazi United izahita yegukana iki gikombe cya shampiyona ku nshuro yayo ya mbere mu mateka yayo ari nayo sezo yayo ya mbere iraza kubikoza amateka atarakorwa na ekipi yose hano mu gihugu cy'u Rwanda mu bari n'abategarugori sezo yayo ya mbere igikombe cyayo icyayo nyine cya mbere cya shampiyona ndakubwira ko kandi no mu gikombe cy'amahoro itaravamo reka nkubwire ko uyu mukino uteganyijwe kuri wa gatandatu tariki ya 23 ari mu 2024 mu karere ka Rwamagana aho gikundiro iraza kuba ayasuye Muhazi United Women Football Club ni umukino utoroshye kuko iyi ekipe ikunze kwihagararaho mu rugo gusa Rayon Sports irahabwa amahirwe yo kwitwara neza kuko nubanza yawutsinze ku bitego bine byose ku busa mu gihe gikundiro rero yatsinda uyu mukino yahita igira amanota 58 kegukana igikombe cya shampiyona ku nshuro ya mbere ndetse mu mwaka wa mbere iri gukina igihe cya mbere nkuko nabikubwiye mu gutangira inkuru igaruka kuri Rayon Sports Women Football Club mukino wa nyuma wa gikundiro Women Football Club izakina na Fatima Women Football Club y'i Musanze mu mukino uzabera hano mu Nzove ari nabwo biteganyijwe ko izashyikirizwa igikombe cyayo yarangije iribuze kugenda yegukana muri rusange rero kugeza ku munsi wa 20 wa shampiyona Rayon Sports Women Football Club iri ku mwanya wa mbere n'amanota 55 ikurikiwe na AS Kigali Women Football Club ifite amanota 48
Inyemera iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 38 mu gihe APR Women Football Club APR Women Football Club niyo ikurikiraho n'amanota 32. Rero reka nkubwire ko uko imikino iteganyijwe muri iyi weekend kuri wa gatatu tariki ya 23 Werurwe mu mwaka wa 2024 Inyemera Women Football Club iraza kuba yakiye Bugesera Women Football Club ku isaha sita zuzuye, naho AS Matunda iraza kuba yakiye AS do Kigali ku isaha saa 8 zuzuye. Fatima Women Football Club iraza kuba yakiye Rambura ku isaha y'isaha 8 kuri stade ubworoherane y'akarere ka Musanze. Muhazi United iraza kuba yakiye Rayon Sports ku isaha y'isaha 8 Women Football Club. Indahangar Women Football Club iraza kuba yakiye Freedom Women Football Club ku isaha y'isaha 8. Ku cyumweru hari umukino umwe wonyine APR Women Football Club izaba yakiye Kamonyi Women Football Club ku isaha y'isaha 8. Ayo na makuru ari muri shampiyona yabare n'abategarugori hano mu gihugu cy'u Rwanda rwose, nabo tugomba kugenda tubashyigikira tugaruka ku nkuru ziba ziriho ziravugwa mu makipe yabo ndetse n'inkuru zibagarukaho. Dukubitire muri ekipe ya Rayon Sports. Abantu umwe nakomeje kugenda mbibabwira ati Rayon Sports igihe kizagera ikomere. Benshi bakumva ko ari nk'ibitangaza ariko bisa n'ibigiye gusohora. Umuyobozi wa Rayon Sports uyobora Rayon Sports rero yemeje ko iyi ekipe ifite ihurizo ry'uburyo izongerera amasezerano umubare munini w'abakinnyi barimo gusoza ndetse n'uko izagura abandi kuko ari benshi. Rayon Sports rero ni imwe mu makipe afite abakinnyi benshi bari ku mpera z'amasezerano yabo, ikaba isabwa amafaranga atari make yo kugura abakinnyi no kuba yakongerera amasezerano abari kugenda bayasoza nyine yo ibona ko igikeneye. Uyu perezida wa Rayon Sports Uwezu Jean Fidèle yavuze ko ubuzima bwose ari ihurizo, rero ari ihurizo bafite bakaba bagomba kurishakira igisubizo. Magambo yagize ati ubuzima bwose busanzwe ni ihurizo, nabo tuzazana byari ihurizo, n'ubu bazashaka abandi ni ihurizo, icyangombwa nuko iryo hurizo turishakira igisubizo. Yakomeje avuga ko amaekipe yo mu Rwanda nyine ngo amaekipe ngo yo mu Rwanda atari haza ngo agire nyine ngo atari haza ngo agire amarerero cyangwa se ngo atari haza, reka mbivuge ngutyo binashobora kuba nabivuze mu kirimi wenda giteye n'agace nturukamo ntimuze kubyumva neza. Yavuze ko ngo yakomeje avuga ko amaekipe yo mu Rwanda ngo atari haza ngo agire amarerero afatika ku buryo yajya agaburira ekipe nkuru bityo ko bagomba kugura. Magambo yagize ati n'ubu tuzabagura kuko nicyo gisubizo gihari, hari abo tuzongerera amasezerano, hari abo tuzagura bashya kugira ngo tugire ekipe umwaka utaha izakina shampiyona, izakina igikombe cy'amahoro ndetse n'amarushanwa nyafurika nituramuka tugiyeyo. Reka nkubwire ko rero yavuze ko iyi ekipe mu bakinnyi izongeramo harimo abakinnyi batatu bashobora kuzava mu irerero ryayo riri hariya i Nyanza, gusa ngo intego ni ukureba uburyo mu myaka ine cyangwa itanu iri imbere ekipe yazaba itunzwe ngo n'abakinnyi yirereye itajya ku isoko cyane, ariko kuri ubu bagomba kubagura kuko ntaho babikwepera. Reka nkubwire ko rero Rayon Sports ifite umukoro utoroshye, aho abakinnyi bayo 15 bageze ku mpera z'amasezerano yabo bagomba kubaganiriza bakagira abo bongerera, abandi bakaba babarekura bakaba bajya gushakira umugati ahandi.
yavuze ko iyi ekipe abakinnyi izongeramo harimo abakinnyi batatu bashobora kuzava mu irerero ryayo ry'i Nyanza, gusa ngo intego ni ukureba uburyo mu myaka ine cyangwa itanu iri imbere iyi ekipe yazaba itunzwe n'abakinnyi yirereye itajya ku isoko cyane, ariko kuri ubu ngo bagomba kubagura. Ni gutyo bimeze rwose. Rayon Sports rero murabona izo ngimbi za Rayon Sports niho murabona kuri za screen zanyu, n'abana bazi umupira cyane kuko nibo bavuyemo Iradukunda Pascal cyangwa se bakunda kwita Petit Skol, umwana muto ya cyane nawe bivuga ko yavuye mu irerero rya Rayon Sports. Igihari niki cyangwa se icyo kwibazwaho, ese abo bana batoya irabizamuye baraza basanga Petit Skol ari mutoya? Twabonye ko ekipe ya Rayon Sports ni ekipe ishingira ku bakinnyi bakuze, kuko nayo ni ekipe ikuze kandi igomba gushaka uburyo igomba gukora ikinyuranyo hagati yo nari me ekipe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa wongiye kurebera mu ndoregwamo y'abanyamupira urasanga buri mwaka Rayon Sports igifata abana muri murerero ryayo ikabazamura mu myaka ine cyangwa eshanu. Mu myaka ine cyangwa itanu twaba dufite Rayon Sports ishingiye ku bakinnyi bayo yizamuriye kandi yareze. Ni byiza cyane ngiye uko mbibona mu mboni za Verite TV rwose, kuzamura abakinnyi bo mu irerero rya Rayon Sports ni byiza cyane, nubwo hari benshi batabyumva, ariko nanone usubizije amaso inyuma mu gihe kingana n'imyaka itatu nko muri 2027 uzabona, cyangwa se muri mu mwaka 2027 uzabona Rayon Sports nibyibigenza nko kizamura abakinnyi batatu bane buri mwaka buri sezo muri Rayon Sports nkuru. Uzasanga Rayon Sports ari ekipe iziranye, imenyeranye kandi ikomeye, yegeranye, itagikora rekrutoma zihenze cyane, nubwo nyine izabikeneye abakinnyi b'abanyamahanga gukora challenge bo ntibagomba kubura muri ekipe. Ariko Rayon Sports iraza kuba ari ekipe ikomeye. Wayezu Jean Fidel yabigarutse ko bagomba kuzamura abakinnyi batatu. So abakinnyi nabahe? Nirinze kugaruka ku mazina yabo kugira hatagira icyo nibeshye, ariko amazina yabo ndi kugerageza kuyashaka. Ninza kuyagwaho rwose ndaza kugenda mbabwira ngo bimeze bite. Ariko ni batatu muri abo muriho murabona kuri za screen zanyu. So mukomeza mbwira ibihe byiza, turabashimiye. Astravista.